nara nacho niko babyita twabyitaga naraye nacho n'icyo gihe mu gitondo numva byakomeye byuka numva wagirango bancaniye umuriro wose witanura numva ahantu hose ndi gushya nta mahoro muri ngewe mfite ubwo ndatekereza rwose ntagake ibuntu bwose bunshizeho ngeta nari mfite imiguru itandatu yose nahereye ruhande ngenda gutu bama kandi akamurari bama ubuntu bw'ubufaranga bw'intagwira bwo kugira ngo nikemurire icyo kibazo ndavuga rero nubundi na hapfu wavutse kandi umugabo agobokwa nake ngiye kugutuza kano kabiriti ebonera umwuvura bakita heroine cyangwa ibati ibati zatel staffu n'amazina menshi bifite amazina menshi hari n'ukuntu wajyaga kumva ngo tujye kumanura kumanura se ni ibiki nyine ubwo kumanura ni kwa kundi uburi ufite iboro ya stick hari agatekawe kariya kateka bashyiramo igipolezo mu buntu bwa alimentation akagafata kagakora neza fresh mu guhita akazinga akakazinga kakamera nk'akantu k'agasitike nyine noneho hari akandi gatekawe aba yafashe akakagorora fresh neza mu gihe amaze kugakorora afite ya mugo ni ukuyifata akayigira ibuye icyo bita ibuye ikakomera koko agahita yirambika kuri rya bati yabati aba afite nk'ibibirite nka 16 n'igice ibibiriti 16 agomba guhaguruka bishize byanga byakunda hari n'igihe biba bikeya bikabiyanga ugasanga yahise atuma ibindi bibiriti wenda nka 7 ubwo ibyo bibiriti nibyo awakoresha iya acana ahita ategaho ahagiye nyine aho umwotsi aho biri kujya niho ajya niko kujya mu masingi reka mbashimire cyane mwese abakunzi ba BTN TV ndizera ko maze kubimenyera cyane ko tugenda tubazanira abantu b'ibyamamare bagiye batandukanye tukaganira nabo bakagenda batubwira byinshi ku muziki wabo ndetse n'ibindi biba bigiye bitandukanye n'izindi gahunda baba barimo gupanga mu bikorwa byabo bya buri munsi uyu munsi rero muri kubibona kuri kamera zanyu umuntu turi kumwe ni umutipe murabona ukuntu aba yifunze bana mukanya araje abibwire tugiye kuganira atubwire byinshi ku rugendo rwe ariko gatoya ntabwo ari butubwire ku muziki gusa araduha n'ubuhamya murabizi muri iki gihe abaraperi cyangwa umuziki muri rusange abanyamuziki muri rusange bashinjwa imico mibi igiye itandukanye by'umwihariko harimo n'ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge so turaganira reka tangira twibwira ubundi ibindi byinshi muragenda mubyumva uko turagenda tuganira ntucikwe ntujye kure ni BTN TV nk'umuntu w'umusaza none tutangira twibwira nyine gihe cyose n'ibikorwa gusa iwacu twaguhaye karibu va mu modoka rimaze winjire mu gikorwa nimba munakonje gusa murahita mushyuha mbere yo gutamba twebwe twabanje kugahimba niba wakajati yeta kramo nuhatango ujyanishe neza maze wishyire ku cyangwa mukiyaje wabahaye mini waba twitse big down tuba pakaza yi ni umuhungu wanyu Genesis. Amakuru y'iminsi turashima neza Genesis ubundi Genesis igeze ryaturutse he iryo zina n'ubuhamya nigeze kugenda ndaburaho gatoya uhita nzamvuga ati ni Genesis kuko buriya iyo Genesis nyine iri muri Bible murabizi ni itangiriro usibye Genesis ubundi mu buzima busanzwe bakwita nde amazina yanditse murangamuntu amazina banyita Akili Usengimana Akili nimba atari ibanga watubwira nk'imyaka atari ngombwa gusa nyine bamenye ko ndi umusaza ndashaje Genesis ubundi tangira utubwira Genesis ni muntu ki kwanza ya Genesis ndi umusore ntabwo nubatse nta
ntago ndese nyine ndacyari kwishakisha ya ntago nta kikaze kirimo ndacuruza ncuruza imyenda nta kindi kintu navuga se navuga ikira yandi numusana bino muhanzi ya zumwe hariko umuhanzi muri new generation ya kongo turi kubara ko ubwo turi kubona ari new generation new generation ko nubwa mbere ndatangiye bo nitangiriro genesis nitangiriro ubundi umaze igihe kingana iki ukora muzika bro ni kera guhera zamani ubu ndakeka amaze nk'imyaka nk'irindwi imyaka irindwi uri muri ya imyaka irindwi guhera 2013 ariko mbere yaho niga za primaire narigaragazaga nkunda kubyina nago byo kuririmba nago nabyiyumvishaga ko wenda naba nakora indirimbo nkikaba yajya hanze yaba people bakayumva nyuma yabo nyine urabizi ikikuremo nago gisiga nyuma yabo naje gusanga umuziki nyine ari byo bintu byanjye nari umudanseri ukomeye cyane abanzi baranze ababise barabizi ya mu myaka irindwi umaze mu muziki ubungubu ubona bigeze he ari ahantu mvuye hari naho ngeze ubungubu daboro ubu tuvugana ndi kuri BTN TV n'ubwa mbere mu mateka mbere na mbere mbanze no gushimira ubuyobozi bwa BTN buri kugerageza guteza abahanzi new generation imbere bagaragaza impano zabo ni byinshi twabashimiraho ariko icy'ingenzi ni icyo ngicyo ya kudeshapu muri iyo myaka irindwi umaze ukora umuziki ndagira ngo tuganire ku muziki wawe ubundi ukora iyihe njyana kwanza utubwire se wamaze gukora indirimbo zingana gute album urayifite se byifashe bite nta maze gukora indirimbo mfite ni nyinshi ntago zigeze zitraininga ariko byari byose zirahari YouTube uragenda ugakora niyo subscribe nayo iba yemewe ndi n'umuraperi ngira ngo natanze natangiye mba kubita freestyle ndimo ndarapa ubushatse ariko banabongera ntayo nongere se ushatse wabongera ngo umunsi umwe bizaba nibyo byatinda kandi Imana ni tuzapfa guhaba byaba vuba cyangwa kera ba people tuzaka niduterwa ubwoba nuko tutava ibyapa na rivanizi Kigali zituma kadafatwa na za nzozi z'amaniga ngo kubimamo bizadusaba guhiga ye n'utundi n'utundi manimo ndagenda mbasogongeza aho mwumve wenda nugira inyota yo kumva igihangano cyanjye cyose urabaza YouTube ntacyo bitwa YouTube kuri YouTube urabaza YouTube yandikamo gute urandikamo indirimbo izina rya indirimbo intare batinya akabindi kamarira urumva niyo za topic zigiye ziriremereye zibyimbye ni ya osco ndashaka kugarura osco kuyibyutsa kuko mba mbona hari abapeti nyine barimo baraza bikarakasa bagaragaza ngo ni ngo nimba ari ngiki sinanabyibuka ariko njya mbabona ariko bitonde nari naragiye ariko naje bagira ahubwo baramenya ubundi aho hantu bari baragiye sasa ni he abantu rero ni bwota amasimbi bro ariko maze igihe ndi kwitekereza ubundi naje kera ariko ndabanza ndavuga reka mbane ndebe ukuntu ikibuga gihagaze ntazakotora n'abantu bafite umuvuduko urenze ugasanga mise mbizamo kandi njyewe nzanye nyine arapu tigeze ikundwa n'abantu kugira ngo uzayikunde buriya hip hop bisaba kuba uyikunda uyiyumvamo iri proud yayo tu niyo mpamvu naje nkabanza nkaba mpozinzeho gakeya ndavuga reka mbanze nige kuri uyu muziki mu iterambere ry'umuziki uri kugenda utera imbere abana bari batanasanze barakuze ya biranshimisha cyane ariko nanjye sinigeze ncika kimwe ya urabona kuri old school ubu hagezweho ibyo twita trap music trap ibintu nk'ibyo ngibyo none wagaruye old school urumva ritayari guhangana mu kibuga nyine kubera ko ngiye impamvu nahisemo old school ni injyana idafitwe n'abantu benshi
usanga umwana wese umupeti wese uri kuza mu muziki kumva ko afite impano yo kuba yaririmba cyangwa yarapa ahitaza muri iyo njyana kandi ngiye mba nshaka ikintu kiri iniki icy'umwihariko ngiye cyanjye urabona ko n'imyambarire abandi baza bambaye ibintu bishyashya kiyureba nubuntu bw'ubucagu gusa ni ukuvuga ngo sorry baraba bashaka ibintu biri piwa wayi bituma nyine abantu babakurikira ngo uriya mutipe yambara neza arabo njya numva ngo ni ba papa cyangwa abo hano ubwo mbasi uramwumva gusa ni ukumwumva gusa ariko urumva itandukaniro cyangwa uraribona ntabari kubibona ubundi gihe ntabwo nagakwiye kuba ndi no kubivuga abafana nibo bagomba kwitangira amanota kuvuga ati uriya moji ateretseho neza nta gikabyo nabirenze urabona ko nta n'ibirenze ariko hari umuntu ubona akavuga ati sorwaye ya abantu baririmba cyane injyana old school akenshi bifata nk'injyana y'umujinya bitewe n'amagambo akakaya barimo na story bongo bari kuririmba kubera iki bro ntabwo aba ari injyana y'umujinya njyewe ntabwo mba mfite umujinya iyo ngiye kuririmba cyangwa nshaka kugira ngo nambutse ubutumwa mbikora ndi free ahubwo na bitewe n'imihanda mba nabyukiyemo sosiyete mba ndimo njye ntabwo ubwanjye nikorera ntabwo nikorera indirimbo nziyumvira njye ngerageza gukora kugira ngo ubutumwa butambuke kandi nkanabikora nishimye ko ntabwo wabona ide cyangwa se icyo wandika ufite umujinya warakariye urupapuro bro we kora kugira ngo umuntu azumve ubutumwa wa mwana mutoya urimo kubyiruka azakure urindirirwamo yiwe akure avuge ati njye uriya muntu niwe modo wanjye niwe unyenspira ibyo bintu none iyo wumvishe ngo umuntu ukwespira wespira arahari ibyo biguha ishema uravuga ati wow nkora ikintu cyiza gituma umwana ashaka kuba yakora ibyo nkora ubwo ntabwo abavuga ko ari nk'injyana y'umujinya ahubwo ubu nibo baba bafite iyo mijinya ni umujinya wabo wa karande baba babeshyira injyana hip hop ntago ari injyana y'umujinya yego ni ishuri ahubwo nibavuga ni ishuri rya kera old school uribuka ku bwa ba B.I.G Notorious ba Tupac Shakur ba Kadafi ni benshi cyane ba Nazi ni benshi ubu tuvugana hari izindi generation zaje niyo mpamvu rero uko umunsi uvuyeho nuko unduje bro hari ikintu kigenda gihinduka kuri iyi njyana muri iyi minsi abaraperi benshi cyane hano mu Rwanda abaraperi abenshi kandi bagize amazina akomeye bagiye bagwa muri kesi yo gukoresha ibiyobyabwenge abenshi muri bo bagafungwa bamwe bakajyanwa iwawa mu kigo ngororamuco kubera iki ubona ari ukubera iki iyi njyana ifatwa nk'ibiyobyabwenge reka mbyite gutyo ni ukuvuga ngo buriya nibyo nakubwiye haruguru nakubwiye buriya umuntu asindiki murimo bro nanone ikigare sosiyete burimo ahanini niyo ikujyana muri ubwo buyobe niko nabyita ugasanga agiye kunywa itabi ni urugero ndi kumwe n'umuntu ntabwo mbizi ko agikoresha icyo gikoresho tugiye nk'ahantu wenda genyero umukobwa yahise ambwira ati tubigenze gutya kandi ubwo hari ukuntu ahita agushitinga mani wuri babiloni mani ndetse wowe ngo kubera iki ngo wowe wica ahangaha mani wowe ngo utanywa mani nawe ugahita wumva ni igisebo bya hatari uvuga se wa muhungu ni hari ibirenze reka nanjye ni nesitingi ni uko nguko wisanga muri bya bintu noneho niko guhita ufatiraho kumva yuko nyine ikintu cya biriya biboro mani bituma utitekerezaho ntabwo witekerezaho byaba byarakubayeho of course byambayeho gukoresha ibiyobyabwenge byambayeho n'igihe kitari gito ndagira ngo icyo kintu aba ari cyo tuganiraho use nk'uduha ubuhamya gatoya byagenze gute ubundi kugira ngo ujye muri ibyo biyobyabwenge wisange nawe usigaye ukoresha ibiyobyabwenge
Bro, nibyo nakubwiye nyine njyewe. Nakuze ndi wa mopeti nyine. Ukunda enjoy. Mu Kinyarwanda kwishimisha tu. Nakuze mbona nyine ndi bigi. Vuga ati nubundi nta kibazo, nta birenze. Umuntu wese twabaga turi kumwe icyo yakoreshaga cyose bro. Umva ukuntu ubwana nyine burakongoza. Ugakora n'ibyo utagakwiye gukora. Njyewe nagiye mu biyobyabwenge mfite imyaka niba nibeshye 14. Urumva nari rizamfa bya hatari. Kugira ngo bijyemo byari bigenze gute? Bro, hari n'igihe ngira n'ikiniga. Ariko iyo ushaka gukira indwara urayirata. Iyo ushaka gukira indwara urayirata. Kandi buriya ntekereza ko no kubivuga hari abandi uragufasha. Yes, hari abandi uragufashije. Ni ukuvuga ngo njyewe nagiye nagera kujya muri studio bwa mbere. Bwa mbere na mbere nayigiyemo bibiri na cumi na kane. Kuri kurangira. Ndabyibuka neza. Icyo gihe nari ndi ku muproducer bita Moses. Turi ku recordinga mbona umuvandimwe araje, umutipe nyine dusanzwe tuziranye, ntago nari nzi ko ibyo bibora bikoresha. Yakoreshaga ikihe? Yakoreshaga ikiyobyabwenge bita urumogi. Yeah. Urumogi. Uwo mupeti nibwo yaje ahita ambwira ati mwana nawe waje kuri recordinga. Ya naje kuri recordinga mana ati ntugambire ubu ngiye kuri studio nanjye numva nyine ndi gengo. Numva nta cyankoraho nta birenze. Arambwiye ati rero hano nari mfite agakoresha. Igikoresho se ni ibiki mwana? Ati tugende mwereke tuba tujya ahantu turikenga. Arambwiye ati rero hano nari mfite akaganja. Ganja se ni ibiki? Arambwiye ati ganja tugende urayibona ihita yikora fresh turayireba. Ndayireba mbona nta birenze. Ndavuga se ibi ni ibiki? Ni ubwa mbere mba nkubiseho. Awesome. Ibintu wankoreye ni amateka. Reka tube tubishyize ku ruhande ibyo ngibyo. Ubwo iminsi iricuma, indi irataha, ndongera nkubita indi rekodi. Indi rekodi rero naje guhura n'undi mupampe. Umupampe we yakoreshaga ikindi kintu kirenze. Ikintu cyo nicyo cyahise gituma nsa nk'usubira inyuma. Ni icyitwa gute cyo? Bacyita heroyine. Heroin cyangwa mugo hari nabo biba byita ibati za tel stafu ni amazina menshi bifite amazina menshi hari n'ukuntu wajyaga kumva ngo tujye kumanura se ni ibiki nyine ubwo kumanura ni kwa kundi uba uri ufite iboro ya stick hari agateka bashyiramo igipolisi mu buntu bwa alimentation akagafata akagakora neza fresh ni ugwita akazinga akakazinga akakamera nk'akantu k'agasitike nyine noneho hari akandi gateka we aba yafashe akakagorora fresh neza mu gihe amaze kugakorora afite ya mugo ni ukuyifata akayigira ibuye icyo bita ibuye ikakomera koko agahita yirambika kuri rya bati abafite nk'ibibiriti nka 16 n'igice. Ibibiriti 16 agomba guhaguruka bishize byanga byakunda hari n'igihe biba bikeya bikabiyanga ugasanga ahise atuma ibindi bibiriti wenda nka 7. Ubwo ibyo bibiriti nibyo awakoresha? Iya, acana ahita ategaho ahagiye nyine aho umwotsi aho biri kujya niho ajya. Niko kujya mu masingi ugasanga nyine ahise yibagirwa iyo ngiyo yo ihita kwibagiza ibintu byose biri muri mind yawe umutwe. Ubwo munsi kugira ngo uhure n'uwo muntu wakoreshaga mugo ngo byari byagenda ngo mwari muri studio? Oya, we twahuriye imihanda, we yari anasanzwe ananzi ko ndi umusani ananyemera bya danje. Twahura kama respect much respect papa ati umusaza ni neza nanjye nkamubwira ati peace up cool de chapeau. Birangira anyigaruriye atangiye kujya anyereka kandi hafi akajya angira inama z'ubuzima nkagira ngo ni umuntu turi kumwe ku murongo wapi. Nibwo rero yaje kunyongoza ati nkaho wumve nibajya bavuga ngo ni no test iriya ball right testing yego
ariko igihe kikagera time yigeze ugomba gukatira umwanda kuko hari igihe ubona ikintu ukavuga sema ibi bintu amaherezo nayahe ese mfite ejo hanjye ko nzi neza ko ndi umuhanzi kandi nshaka kuba inyenyeri imurikira rubanda ese ibi bintu bizangeza kuki wamaze nk'igihe kingana gute ukoresha iyo mugo bro namaze igihe kitari kinini nta nubwo ari kinini ariko nyine ibintu byo bimaze kumbaho nimba sinzi nanimba ndavuga ibi ni ibidaimon amezi abiri bro ibintu byo bimaze kumbaho nta kintu nari nsigaranye mbese ikintu cyose nari mfite cyanshizeho guhera ku nkweto kugera ku mutwe naho kundaga kwambara ubuntu bw'ubukape byashiraga ugiye kubigurisha niyo nyine nagiraga ikibazo babyita ataki hari ukuntu ugira ataki kumva umubiri wose kumva nta kuraje urimo gutitira icyunzwe ibana ukavuga ati si ibintu ni ibiki koko uba wayibuze ntabwo naba mfite akabiriti agafone cyangwa se mfite akantu kaba kavamo inote y'ibihumbi bibiri ngo mbe naheza ngo nkakomeze nkarebe gutyo bakareka nahitaganya nkajyana kuri sale foru sale nkahita nkagurisha nkahita njya kwa padiri niko babyita ngo babita ngo ba padiri ngo abapadiri nyine ngo abavuzi ngo ni uku kuvura ngo ibintu nk'ibyo ngibyo niko ngubu ni ubuntu bwanjye bwose bugenda bunshiraho ariko nyuma yaho banze tubwire mu rugo ho ibyo bintu barabimenyaga cyangwa byabaga ari ibanga ryawe mu rugo bari bazi yuko ubundi mu rugo ntabwo bigeze bamenya ko ari icyo gikoresho nkoresha bari bazi ko ahubwo ari urumogi kuko kiriya kiboro iyo ukinyweye ni ikintu gituma utavuga ntabwo uvuga uri badabe uri ikiragi wabaye ibubufu ntabwo mbese ntabwo wabona n'umwanya wo kuba waganira n'umuryango inshuti wowe uhora uri nyakamwe abantu bose umuntu wese akakubona ko wigunze nawe yakubaza ati dutangarize ku reka nta kintu yavuga n'ijwi ntiryava mu kanwa mu rugo rero baje kumenya ko ari mugo nyuma ari umuntu ubahaye amakuru ariko nabwo yabibabwiye maze kujya aho ngaho nyine ibwana cyambwe ikandori ni iki baje no kuguta muri yombi baje kubona muri yombi ariko ndashima leta y'ubumwe uriya leta ni umubyeyi ni leta yacu ni umubyeyi ko hari igihe cyageze nitekerezaho ayo mezi abiri ibyo byose byabaye mu mezi abiri umva ukuntu icyo kintu gifite imbaraga zikomeye cyane kugira ngo bagufate ibyo byagenze gute tubwire nk'ako gasenari ya ni ukuvuga ngo uwo munsi bwari bwakeye neza nabyutse neza narabyutse nari narigeze ikinani nta kintu nta muntu mvugiramo ndabyuka nkaraba mu maso ndagenda njya mu kazi nyine nabyita ko ari akazi karengerwa akazi nabyukiraga muri ibyo ngibyo nyine nkataha nsubira mu rugo n'ibyo ngibyo nta yindi business nabaga mfite ishobora kuba yanyinjiriza ahubwo utwo nari mfite twose nkagenda n'unyonga uwo munsi nyine ntabwo nakwibagirwa itariki n'isaha mu buzima ni ikintu ntakwibagirwa nagiye kubona nyine mbona nguwe gitumo bansanze ahantu nicaye nacitse intege zo kugenda wari ufite umugo nari nyifite navuye kuyigura ariko mvuga ati ndaza kuyinywa nicaye ahantu nitonze nta bintu binyirukanze ariko burya rwangendanye ntago n'ahantu wacikira ikiri gukuru ntahantu wagicikira nahise nkora n'indirimbo bita rwangendanye turaza kuyigarukaho ntaribe mbo umunsi nica ahantu gutya ahantu twitaga ngo mwirigara ndikubona mbona umugabo araje umugabo w'umusore w'umusirimu turi muri generasiyo imwe ako njye namureba nkabona ni kapu bitewe n'ukuntu nari meze ndibobumana ndi nkayo ugaragara cakarafu nyine n'umuntu wese wambona agahita agavuga turiya yarasaze nanjye ubwanjye nakwireba nkabona ko nasaze koko ariko ntihagire ikintu mbihinduraho urumva cya kintu ahita ambwira ati ko wicaye hano mba ndavuga ati ndimo ndaruhuka
narinje kukureba wowe niwe niwe warunzanye ati gute se mbona rugo haje undi atukatubwira ahantu wakwiye mugo mugo se muyimbonanye he kumbe baje bafite amakuru yuko ndufite mvuye kuyigura ubwo ndakomeza ndagigira bya hatari ubwo abantu bakajya bambwira ati uwo munega akajya ambwira ati se bundi wowe ko twabonye ucomoka ahantu bagurisha iyo mugo ntayo ufite tireka reka ntayo ufite ati se ahubwo aho kugira ngo dukomeze tujyadiriye waduhaye icyo gikoresho tukasa n'abaganira ati reka reka igikoresho kihe nshaka kugigira ariko ndatekereza ndavuga ati aba bantu batumwe na government ntago nshaka gukomeza guhaye kujyadiriya nabo reka mbemerere wenda bashobora gushyiramo n'imiyaga nta wamenya kumbe njyewe sinkamenye ko hari ahantu bashaka kunkura hari ibintu bibi bashaka kunkuramo nahise mbahereza bya bikoresho byabo nk'uko baje ari byo bashaka ataya twari twarakubuze twagushakishije igihe kinini turakubonye ati twagiye ikintu cyanangaje n'ukuntu nageze brigade nkabona abantu bose baranyitegereza mbona barankunze ubona umuntu wese angiriye impuhwe mbese nanjye byahise binyereka yuko ndamutse nkoze cyangwa se nkakora cyane nagiye mu bintu by'ibiyobyabwenge nagiye mu bintu bidahaye leta igihugu bidahaye igihugu akamaro mbona yuko nabishobora nabikora umupolisi umwe yaraje arambwiye ati se ubundi nkawe nk'iyo wifata urabona uru rubyiruko yagiriye inama nyine bishyira kera nyine mpita manuka njya muri gereza n'iyihe gereza nkuru ya Nyarugenge hariya Nyarugenge oya yari itarimuka tukiraho ngaho ku Muhima mu mujyi nibwo bahise bamanukana ndagenda manuka ku minsi 30 y'agateganyo ubwo icyo gihe ubufunzwe nyine by'agateganyo ariko nanone ku rundi ruhande ni nk'aho ari burundu ni burundu n'ubundi kuko ntabwo ubuze igihe uzatahira wowe urakora cyane washiduka hari igihe ugira ikironda ugasanga ubaye umwere baraguhereje uratashye ariko njye ntabwo nifuzaga kuba naba umwere njyewe nashakaga gukora uburoko nkatumika nkabanza nkitekerezaho mbere na mbere nkabanza nkareba ese ibintu nari ndimo byamariye iki mu gihe nabimazemo se hari business nsize mu gihugu se wenda igiye guhomba nayo waje kumaramo igihe kingana gute amazemo imyaka ibiri nyuma y'imyaka ibiri nararekuwe subira mu buzima busanzwe ariko ndashimira leta y'ubumwe ndongeye ndabivuze bitewe n'ubuzima nari ndimo cyangwa se igihe nari ngezemo ndatekereza ko ubu tuvugana iyo nza kuba nkibirimo simpamya neza ko nari kuba nyiriho hari abana benshi cyangwa urubyiruko rwinshi rujya mu muziki rwetsa rwumva ko narwo nyine kugira ngo baba ba gangster kugira ngo bitware nk'abastari bifunge n'iki bibasaba gukoresha ibyo biyobyabwenge aho si nk'isi nk'umutego wowe waguyemo kintu nabwira abapeti bari kuza mu muziki bitonde hari imitego myinshi ishobora kuba yakujyana mu bikorwa bidafitiye igihugu akamaro kandi twebwe turi urubyiruko turi Rwanda rw'ejo nitwe maboko y'igihugu nitwe imbaraga z'igihugu mbese turi byose na nyakubahwa perezida Paul Kagame ahora bitushishikariza twihangira imirimo mbese nimba ufite intembero yo kuba wumva ko uzaba uwo ushaka kuba we ubu none ahangaha tekereza ku kintu urimo gukora cyangwa se ku kintu urimo ubu none ese nimba ndimo ndamwiryo tabi se amafaranga ndimo ndarigura ndi kuyasohora ariko se ndi kwinjiza iki
ibyo banze bitekereze muri make tekereza kabiri mbere yuko ukora ikintu ubanze naho gutekereza rimwe tekereze kabiri tekereze kabiri ya ubanze urebe se nimba ngo zitabi ry'ibihumbi 4 ibihumbi 4 ahantu bivuye hasubiye iki wowe wanwaga nk'iby'ibihumbi bingahe ku munsi E ntabwo ryari ryakangira imbata yaryo bro ntabwo ryari ryakangira wa muntu nshobora kuba naribura naba nahangayika nabaga nanaryama ariko mu mezi abiri nari maze kubona impinduka uburyo nitwara uburyo ababyeyi bamfataga ntabwo ariko babe bakimfata babe basigaye bamfata nyine nk'umuntu uraho mbese bamfataga nk'igistati niko nabyita bitewe n'uko narusigaye bitewe n'uburyo nanjye nari nsigaye meze nta nkweto nari nyigira sinari nyambara ngo ngaragare ntago mbese ntago niyitagaho muri make ya ni nk'akahe kantu kakubayeho utazibagirwa muri ubwo buzima bw'ibiyobyabwenge uvuga uti aka kantu kambayeho nawe ukibutse uvuga uti yaba nari ngeze kure kabisa ako kantu nahantu ngiye nagurishije telefone yanjye ntago byigeze bimbaho mu buzima mu mateka yanjye aho nungiye telefone sinigeze naba natekereza kuba nagurisha akabiriti kanjye kari ko kantu kankurira akazi kakatuma mvugana n'aba boss aba boss baje nyine kunshikaho ibyo nabyo wayigurishije gute tugira ahubwo yasiye n'ukuntu byari nyine naraye ntacumi niko babyita twabyitaga naraye ntacumi icyo gihe mu gitondo numva byakomeye mbyuka numva wagira ngo bancaniyeho umuriro wose witanura numva ahantu hose ndi gushya nta mahoro muri njyewe mfite ubwo ndatekereza rwose ntagake ubuntu bwose bunshizeho nkahita nari mfite imiguru itandatu yose nahereye iruhande ngenda gutu bama kandi akamurari bama ubuntu bw'ubufaranga bw'intagwira bwo kugira ngo nikemurire icyo kibazo ndavuga rero n'ubundi na hapfu wavutse kandi umugabo agobokwa nake ngiye kugutuza kano kabiriti ebonera umwuvura nuko nguko byaje mbamuye n'umupampi ku muhanda muce mu buzima wa mvumo mura n'umupampi ati semani aka gafone ko nshaka kukagutuza mani ndabigenza gute se uragurisha fone yawe byagenze gute mani ati narwaye mani ndashaka kujya kwa muganga ese urwaye iki mani ndabimuhisha kandi byibura niyo mbimubwira ari byo bintu twavuze haruguru ushaka gukira indwara arayirata iyo mubwira ati ndashaka kubikora gutya nawe yari umuntu w'umupapa wo muri hudu yari kungira inama itara y'inyamibwa ahita ambwira ati sura gashaka amangahe ndamubwira ati telefone yanjye rero ntabwo ihenze ndashakamo inote ya 16 yari taci ahita ambwira ati telefone rero kuko n'ubundi uyakeneye ndaguhenda urabizi iyo ujyanye ikintu ku isoko ugiye kukigurishiriza bagomba kuguhenda byanga byakunda kuko bahita avuga ati uyu muntu yashonje uyu muntu tugiye kumupfobya n'ubundi yashonje ayo turi bumuhe yose arayarya natayarya ahita acapa mugo umunega nyine yahise ambwira ati ndagukubita inote y'ibihumbi 600 bitandatu numva harimo udupaki dutatu mana yanjye agati se urumva naheze nahise muremera yahise amubwira ati ntarebe yahise amereza gitandatu nahi nayiguze 40 hafi sentani haburaga y'ibihumbi 200 ngo byuzure 15k witanga kuri 600 imagine umva igikoresho urwego rumaze kugeraho ya ndumva bitari file ya mbere nahise mpingukira kwa dila ku muntu nyine wabicuruzaga navuyeho ngo nta n'icumi mfite nyuma y'iminota 5 yari ashize ariko kugeza amagingo ndashimira Imana na leta yacu y'ubumwe igerageza kugira inama abana no kujyana abana mu bigo ngororamuco kugira ngo babone
ubumenyi cyangwa se icyigisho babone yuko nibyo barimo atari ibintu byubaka ku Rwanda ahubwo bisenya bisenya uyu munsi uri Genesis uyu munsi ndi Genesis OG wagarutse bushyashya exactly ni ihe nama wumva waha urubyiruko rugitekereza mu biyobyabwenge inama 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 nabagira nibagwe mu mutego hano hanze hari ibintu byinshi bidushuka byinshi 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 bishuka umwana nazino na bino bintu byino za byimbuga nkoranyambaga ahanini biraruru umwana ugasanga wa mwana wakuriye mu bipangu kwa pasteri afashe phone tachi ahisatangira agiye kuri za WhatsApp ibiki n'ibiki nta kintu yitaho amafoto barimo kubonaho ahabona nyine ari ibintu nyine bimukurura cyane bigatuma abona nyine bya bintu biri kuri phone akavuga ati ibi bintu ngese kuki ntabikora ese ubone ngewe kuki ngewe muzehe adatuma ngira gutya na gutya ibyo rero iyo ubona none nk'umuri ya Mosani ashyizeho indirimbo kuri YouTube cyangwa uyibonye kuri TV runaka arimo gukoresha ikintu bise ngitabi ukabona kusohoye umwotsi ese ngiye kuki ntabikora reka da ingendo yundi iravuna hari ukuntu ushobora kuba we ari kubikoresha ariko afite power kandi nawe undi ubikoresha ufite power hari igihe power zigera zigashira buri itabi irituma udindira mu byari mu kintu icyo ari cyo cyose ni muntu wari wese rubyiruko mugabo mugore mukobwa musore ahuri hose uri kureba BTN ikintu cyose uzaba urimo cyose business yari yose uzaba urimo gukora ugakoresha ikintu bise ikiyobyabwenge icyo ari cyo cyose icyo gihe uzaba wavuye muri wa murongo ushaka kuba wagera tutubwire future plan none ufite mu muziki ingamba ufite mu muziki abantu bakwitegeho iki nyuma yuko umaze kunyura muri ayo masomo yose ya urakoze cyane njye mfite mixtape mfite mixtape yo kuba nakora indirimbo zigera kuri zirindwi nkazisohorera rimwe direct nkazihita mfungura na YouTube channel yanjye umva ko ibintu byose ndi gutangira Genesis ngiye gufungura YouTube channel yanjye iya kera yo narayiretse kurumva nimba yigishyashya ni gishya YouTube channel yanjye ndabatangariza mu minsi mikeya nijyaho ndahitamo batangira mba na uploading utuntu twanjye mujye mu nkorerezo share za subscribe izo ziba zikenewe nanakomeza gushimira BTN by'umwihariko kugeza ubu indirimbo zawe ngiye twibutsa amazina y'indirimbo zawe n'ukuntu abantu bashobora kuzumva indirimbo zanjye ushobora kuyisanga kuri YouTube channel ya Isafro this mom Isafro ariko vuba hanga ndabaha iyanjye kuri channel yanjye official izo ndirimbo nizo twambwe iki intare batinya akabindi kamarira n'indi bita ntumbeshye iyo ntumbeshye ni all star ndi kumwe n'abandi basangira ngendo hanyuma Genesis twatangiye uri kumvisha abantu kuri umuraperi ukaze kadusoza noneho ubumvisha ukuntu uri umuraperi ukomeye kandi nka BTN reka twifurize gukomeza gutera imbere ibyagize muri byinshi byarakwigishije marize bihagije komeza utere imbere kora umuziki utazi uzira ibiyobyabwenge kandi aho uzajya ugera hose hari urubyiruko uzajye ubabera ambasaderi urakoze cyane kuko buriya aho wageze ntabwo bose babasha kuhagera nta nubwo bose bagira ayo mahirwe yo kuhagera kuko gereza ni nkeya ntabwo abantu bose bakwirwamo rero ahantu hose uzajya ugera hari urubyiruko uzajya uba ambasaderi mwiza ubabwire kandi ubumvishe ko ibyo batarimo ibiyobyabwenge ntacyo bimaze nta nicyo byabagezaho nk'umuntu wabibayemo wabonye isomo ryabyo siko bimeze ngaho noneho dusoza utwumvisha nyine dukubitira nko imirongo nk'uko n'ubundi twatangiye uri kutwumvisha ku
imirongo ntago igibura kuko ari anafanya registre nkeze ngahera anya registre umunani zimirongo izo zose rero ngomba kuzishyira hanze urumva ko dufite akazi gakomeye cyane ya yo ngundi ntareba atinya bose babona bagahaba babona bakirukanka amasigamana iratonoma bose bakagwa igihunga umwami w'ishyamba genje ku rugamba ibyanjye samahampa opposite yo gupfa murabizi mwese n'ubuzima nanjye nzaruzamba herezo n'uguhamba babyirire ku rukoma bibagiwe yuko intare y'ibyara nta nubwo bazi ko hari umusimbura nta n'ikipe kandi itagira umusimbura ndasaza niyuburura nandika bashishura cira birarura ndacyari kubukurura rimwe mbidage yanyu ubundi nkaba umuntu wanyu ku mavasi y'amateka nkaka arinje pafudadi abavuga nibavuge abashaka bonandike icyo nzi cyo ndabahiga ibikorwa biravuga naho tinigiravu abasa nibarasara uti Genesis nuwahe kandi ndumuro wa Peru ukomoka mu rwa Gasabo nasanga no kuza inshingano zanjye nk'umuraperi w'umwuga ndi hafi kuza mu Rwanda bizi mwese muzumirwa kuza kwanjye nibara abanze bose nabara abafani zibona imizenge uko umunsi utambutse buroko burarangira niba neze ndamaze utaza ubwenge ashima ubwe gigi uyu ni de Genesis intare batinya ra yo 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 okay okay